Nibiki akanga kwanwa byisindaza nk'ikudira pe. Mundi samaze kimuri labo. Na kina maze no kwiruga sina gusaba inzoga gusa. Na kindi. Ejo nzamesa. Ejo nzamesa na bwo. Kimbeje kwibika. Ganda kuri za boro za Maria mutungo ye cha prish Are! Oh shit! Oh shit!
mbarara mbabwire papa wanjye nawe uhari amaze igihe kinini ateba hano umva icyumweru cyose ntabwo yabaga hano njyewe wabaga hano nyenyine njyewe musanze nimereye neza rwose nagiye dubayi ntabwo umeruka kumubona ko yumva neza umva rero mwitonde rero ubwo mushobora kuba mwasinze murakakubita uno muntu ubundi mukaba mwamukumbuye nkundi sinzi ariko ikintu kiri kumbabaza umva wa mukobwa n'abo bahungu bose siko ushobora kuzabyara icupa wakitonde ugize ngo ye zabyara byerinde burarirwa uri burarirwa se ahubwo ko uri umufure Yo mubaza vera cyangwa se ukande bazagara. Ubese bya. Urabona rero bete zuri ayesa rugatomo cyangwa se stomati. Ugize ngo kiye kwa mucoma akagucoma ijisho. Uba namusigiye na kanyama se. Ubyo burushete ugraga ngaho. Kuzo wa mwana we baturuka twere hawe mwana yewe kamabwire. Uyu mwana akavuje zagara bimeze bite dere kubere kase bimeze bite. Ariko mwihorere igihari buzire ndamucanga urumva jyewe uranze wa murezi jyewe inkumi imwe njya pogisi urumva jyewe uzi ko nkubita no kubusetra kizane nkubita na abantu zaba babandi barwana za kungufu babandi ujureba jyewe nije kwa kintu ahubwo muhamagara za hano mbereka ese ko muri rwanyi wagiye muri ringi kumbona uza byakubere byakubera rega wowe ubusa wakubita nde wo wakubita nde da nuko hano bigirishwa gutya ngo nana gutinye rega nagutinye wowe uri ndwanyire ubundi washyana urubahe hehe kamubwire namwe dufite wo kumva ubwo bugambuka birasohoke hano ntabwo uyu munsi wawigize ngo akavukire ngo yaregeje reba ye umva uyu munsi ntabwo ari buducike ntibibaho ariko birasohoke namusanga harara vuba vuba uko tuba bari reka kukubita kino gipangu mwanaje mashagaga mashagaga menshi ubundi mwanyweye ibiki wenda kuba nawanyweye inzoga uvanga n'ibikoma bundi ubwonko hamwe n'ikivuzo byose byose wanyweye warangije nyakumbwira ubugambo bwinshi ntazubwo nkubwira izina nk'ibyo sinago bikubera narubwo ushinzwe kumenya aho ari ugutuma kuvuga n'utuma nkomeza kuvuga mu magambo menshi izo nka zanjye zihashiramo turaserera kuko wowe ryangu n'izina serera winsakoza winjisha umutwe bwira cyasokiri kinisha umuntu umwana natwe turabasivire mu kanya haraza militari ziramupakira ushatse wabivuga hakiri kare ngo ngwiki ubundi se papa baramupakira ni imifuka y'ibirayi cyangwa n'iy'ibitoki ubundi ni ababyeyi papa yagiye muri dubayi ubundi ntabwo mwumva cyangwa ubundi se abantu basinze wakumva ute basinze ubundi mugira amatwi nayo mugira cyangwa ndavuga bikajya mwaha bigasohokera mwaha wowe ibyo byose uri kurimo kubivuga cyane ni purisante njyewe bamupakira nk'ibirayi cyangwa ibijuma cyangwa ibitekanyije ntabwo se ne papa sibe mese muhamagare yaba ari burayi yaba ari kuzimu aze arebe ukuntu yasize ameza we ngo iki ngo papa akuvuze ngo papa nawe arirwariye none ndetse arashaka akuvuze nawe yirwariye papa yirwariye mu mutwe afite ikibazo cyo mu mutwe yabuze n'agatike ngo yigire indera aba yiryamiye ku gitanda akuvuze mva mugabo we rero ushatse wakitahira uvuga ko akana ari akuvuze wamudubakanye nawe uratsinda cyangwa dutatuje atamuvusha twatatuje reba ye
Wamwana ibyo byo kumira ngo se ngwe yararwaye mu bindaje ndahombanye ngo kuramo ibyo nago nyi yabinzana ho bana twebwe se twasanze bikeye uramo ibyo no kwijije shaka uretse ndaje buri abwo mbukuremo azagindera none yikuzima urumva azagindera yikuzima umva rero hano nagira mu kabari ndukumva icyame cy'ibyo mu kabari hano nago mwaje kwasindira Nasinze njyewe nimuzima kuyumva neza muri kuyu ubundi yagufungura umuryango bari rimwe kabiri mwagiye so njyewe nyerera kuri amwana ari kugura wese n'umusoka n'ongewe kare kagabo njyewe njyewe na njyewe na kabone utugenda muzoya ukajyamo ariko taragasanga haramu tugenda turebe ariko mwaba gabo Warangije? Ndabwo ndarangije. Oh no.